ituriki iramange ivoni rya mugwiza mon general papasiteri urabemeje ba generali urabeguje ngo ushyire mu mugongo ngo ushyire mu bitugu ngo ushyire mu mugongo ngo ushyire mu bitugu hoya ni mu bicu generali generali General, FPL agenda dori jezano. Ichinyoma chawe agenda dori jezano. Teknika chawe agenda dori jezano. Ubichani bawe agenda dori jezano. Ubuveshi bawe agenda dori jezano. Ushire kugatebe ngu, ushire muru chikongu, ushire kugatebe ngu, ushire muru chikongu. Oya, hegura, hegura, oya ye, oya ye. Oya, hegura, hegura, oya ye. Idamangura rashe mitamboni kibatsi idamangura tambutse mitamboni kibatsi. Okay, ni Mako kandi ni Mako, ndabaramukije mwese, ndabaramukije inshuti zanjye, ndabaramukije babandi bose bamwe nababwiko bazajya bantuka, abo bose ni inshuti zanjye bose n'abanyarwanda ndabaramukije. Ndagira ngo tuganire ku ngingo y'uyu munsi, ni ingingo ivuga ngo Mako yahembuye Uburundi bumuhemba impimba. Ikiganiro nababwiye ko nzakibakorera ntabwo ari kintu kibatunguye. Ndagira ngo noneho turebe neza ise niki abanyarwanda bashobora kuba bafasha Abarundi, niki Abarundi bashobora kuba bafasha Abanyarwanda, ni iyihe nyiturano y'umuntu wafashije. Icyo kintu rero nababwiye ko nzakiganiraho. Hari Abarundi benshi banyandikiye barambwira ati Mako kweri uzatubwire. Ndagira ngo jyewe Mako muri urugamba turimo ntabwo nshaka kuzana ibintu byo kuvuga ngo nsimbiyeho gusa ngo nze mbwire abantu ngo nuko bimeze nuko bimeze. Nk'uko umuntu azakajya muri politiki ubundi yarangiza akatuyobora uko ashatse, akatubwira uko ashatse, nta mavu n'amavuko, ntaho yanyuze, ubundi bugacya wumva ngo umuntu yiswe intwari. Kwa Mako ntabwo ariko biri. Ikindi ndabizi neza ko si umuco w'Abanyarwanda ushobora kuvuga ibintu turiya ni injajwa, uriya ni umusazi, uriya ni ibiki, ariko ni umuti. Ikindi Abanyarwanda bamenyere ku bintu byo kuvuga ngo umusifiye umuhereze ibintu byo kumutaka gusa. Umunyarwanda ntumunengere ku mugaragaro, umunyarwanda ntorewe kanda. Ibyo ntabwo biba mu muco w'Abanyarwanda, nabyo byorutse igihugu. Abanyarwanda ntibavuga akaba ari ku mutima. Abanyarwanda imico yabo ni ukubika, kubika bakabika iyo ngiyo. Ariko uge ndahamya ko Makosiko neye akenshi iyo nsuzuga ibintu ndicecekera, ariko iyo nshaka gukiza no komora Mako ndavuga, ubwo yaba ari inenge yanjye. Bo none rero nkuko mbibabwiye ko Mako yahembuye Uburundi bukamuhemba impimba, ibyo bintu ntabwo ari ubwa mbere mbivuze, kandi najye mbivuga ko ni ibintu byanshotse ku mutima. Hari byinshi cyane tugenda tubona ariko ntitumenye iyo biva n'iyo bijya. Ariko kandi nanone ndasimbiyeho ngo mpite nirukanka cyane. Hari abantu bagize ikibazo, abantu bagize ikibazo uti Mako rwose tibite ko mbona hari ibintu byo gusubiranamo. Nta rwose reka mbanze mbabwire Mako, nta bintu byo gusubiranamo muri guverinoma bihari rikada cyangwa ngewe no kwikamba. Oya,
mu byukuri nayo mbabwire ko ikiganiro sindacyumva abantu bakimbwiye sindacyumva ndagira ngo mbabwire ko iyo uvuga abantu bafite uburenganzira bwo kujagajaga no gucambuwa no kugenda ijambo kurinde by'ibintu wavuze nuko nababwiye n'ibitekerezo bya Mako ntabwo ari ibitekerezo bya guverinoma byose mu bitandukanye guverinoma ifite uko ihagaze kandi nshobora no gukosa bakavuga ati wewe kubera imyitwarire yawe rero uratunaniye igenda aho muri icyo gihe niyo demokarasi ntabwo ari ukwicara ngo umuntu ngo mukomeze mupfundikiranye ibintu ati byase oya siko biri kandi ndamya neza ko guverinoma ihagaze neza ikindi radiyo ibereho kuvuga gusesengura kureba intumbero nabwizi kuri ko nta kibazo mfitanye rero na Jean Paul nta kibazo mfitanye n'abatumirwa be ntacyo nkuko nange nsanzwe njyaho nkuko nzasubirayo ikindi Mako mujye mutekereza Mako ndumwe nta muntu mfite mvuga ngo tubana mu nzarangira inama nguze kuvuga ibintu ngo bivuga ikindi narabwiye ko nta shyaka mbamo ishyaka kize imbere ni rimwe byarindi byo kwitwaza urusoro kubera ko nta yindi nzira isigaye kindi nababwira ngo inzira zose bizacamo bikazunguruka bizarangirira kwifumba nubundi muri kwitinza mu rugamba muzarwana nandi bigana ubwo ronda yangomba rwose mbabwire pe ntabwo ndi umwere Mako ntabwo ndi umwere nshobora kuza no nkavuga ibintu byose ijana kuri no uwo muntu ntawe abari ni bake cyane hari abantu bazi gutwareka amagambo akenshi nta nubwo ari kenshi nshobora kwandika titre nkayishyira ahantu wenda se amagambo yibanze nkayashyira ahantu kugira ngo aze kumpa reference z'uko ntwari ikiganiro ariko ntabwo ibintu mvuga byose ntabwo biba byanditse ibyo ndajya ngo mbabwire rero ko iyo niyo demokarasi kuba abantu bashobora kujya hari bakavuga ati si ibyo tubyumva uko nanjye nkaba ntibisi ibyo mbyumva uko ubwo nibwo butegetsi dukeneye ntabwo dukeneye bwa bene bwa butegetsi bwo kuza ngo ndavuze ngo ubwo rero ndahumuriza abantu bambwiye ati Mako bigenze bite ko bakwibasiye nta muntu wanyibasiye foriyo nkuko nanjye mvuga ibyanjye nkabivuga nta mupaka mfite n'abandi bari bafite uburenganzira bwo kuvuga uko bumva ibintu n'ibitekerezo bya Mako nongera kuramutsa ruza nshuti zanjye za zindi ziri gukora igitutsi muri laboratwari nabibabwiye rwose baze ikindi nkuko nabibabwiye Mako hari ikintu nirinda ko umuntu ashobora kunyishyuza umwenda ushobora kumva ibitekerezo bya Mako ukavuga ati oya ibi ntabyo nshaka ukanigendera rwose uja no kuba ariko nagendeye icyo ukongera ukagaruka niko bisanzwe mu buzima ibyo rero nta gitangaza kirimo muri make rero ndabahumurije abo bantu bumva ko hoya nta kibazo kandi nababwiye mu kiganiro cyahise harababati ko Mako ingabire bitwari baba nekada twibuke ngo umuntu agaciro ke akiriho kubera ko akenshi buryo umuntu agende ku murongo w'ishyaka ushobora kugendera mu bitekerezo utemera ibyo rero nibyo Mako nanga kubera ko sindabona ishyaka rihuza ibitekerezo byose by'abanyarwanda sindabona ishyaka rishobora gufata abanyarwanda ngo ribashyire mu kintu kimwe buri wese yisanzure rigira ibyumba ibe ensemble imwe ifite elema zitandukanye kandi ziganisha ahantu hamwe uwo niwe Mako rero niyo mpamvu mbabwira ngo njyewe bya bindi batavuga ndabivuga hari ibyo nzavuga bakanankubita ibyo ntabwo ari igitangaza muri make rero reka nzamuke ku ijambo icyo nashaka ubutumwa ubundi nari mbugeneye leta y'u Burundi hari ibintu leta y'u Burundi iri gukora ariko ikibagiza kahise muri kahise hari abantu benshi cyane barwaniye Burundi harimo abanyarwanda harimo abakongomani kubera uko bari bakunze Burundi muri biriya bihe by'amagume ariko benshi muri abo ngabo bahinduwe imbwa abandi no kubona indaro ntibayibona ibi mbivugiye iki agahinda ka mbere nakagize ubwo nari mpengamiye ahantu muri Tanzania bafata Deo Mushayidi ni Burundi bwamutanze icyo gihe navuze ni kweri Peter kweri abaye umwicanyi byarambabaje ndihanagura ndabyibagirwa nkomeza kureba imbere ejo bundi mu minsi yashize rero hari yindi nkuru mbi yatambutse bafata abantu b'impunzi barabapakira babashyira Kigali simbi izi niba ryaho rero ryaho mushinga nta nyine icyubahiro se Barundi never
byahwa ngira ngo barikuyeho warivugiye mu kirundo ryo jambo uvuga ko ababanyi binyarya bagutegiwa mu kirenge simbize rero niba yamahwa ubona ko yavuye kuko uyu munsi ndaje ngo tuvugane ku kintu cya Reditabara ntabwo itangiye uyu munsi nabyo nshaka kukubwira ishobora kuba yahinduye izina ari ku mugambi ni wa wundi mu mwaka w'2007 mu kwezi kwa gatatu ku igenekerezo rya 2024 nari ndi Bujumbura muri documentation ndahamya ko abantu bo muri CNDD-FDD barabizi ntabwo ndi buze kujya kubica ku ruhande niba mwibuka neza hambavaho y'isoko rya Siyoni haruguru gato ya muri Rohiraho arantu kunzu kwa Usenera Jabo uribuka ku isoko nkuru ntabwo yari igikora bari kuyubaka bakodeje kwa Siyoni ku isoko yaremera mu nyubako ya Siyoni icyo gihe neza umugambi wari uriho n'ubundi wo guhirika ubwo butegetsi yo bwanje mako narindi mu bantu bategerezwa ngo kujya kwiga muri Libya ariko ntabwo yari Libya aho kwari kujya gukora ikirobere ivyo bintu byarabaye ndavuga nti ibi ubwo mbimenye ntibishobora ko narirukanse ngenda mu nzego zose zishoboka kuva imabayi gushika Bujumbura ivyo bintu mako narabikoze kandi ngwana ku neza y'u Burundi nta kiyembo na kimwe nari ndi kubasaba nta kibyabaye na ngombwa ko nazuguma i Bujumbura ndavuga nti no aha ibyo nahabonye n'aba bahungu b'inkotanyi buzuye hangasi nshobora kuguma hangana kwishakira ubuzima ahandi hantu mu bindi bihugu icyo gihe rero byagenze gute yewe nzi ko neza uwo nangiye kureba ntiyari ahari yari mu nama muri Kenya bandungika ku mu general niyo mbari Godefu wamusangiye muri kuri Mutanga district muhereza amakuru ariko sinari nzi ko afitanye umugambi na Usenera Jabo muri byo urumva ko nagiye nshika ku hotel izuba iminsi myinshi okay bivaho ndarangiza ninja mu nteko nshiga amateka ndahava ibyo nsinya ndabizinya ndataha kandi mwaje gusanga nibyo nibuteye kabiri rero muri iyi minsi mu myaka ishize ati Usenera Jabo yatorokishijwe nande na niyo mbari Godefroid yara yarongeye igisirikare aka kanya bari kumwe niba bakiriho niba hari abapfuye n'umumbaza icyaje kumbabaza mu nyuma naje kumenya ko umugambi wari muremure nuko ndi muri komine Nyamigira mfite urupapuro rw'umushinga amateka ntukamazina Jean Marie akomoka muri Rwanza ku Musenyi kandi ntirwavugaga ibintu yari yandikiye perezida nawe ndigewe rero aho kugira ngo urupapuro nze kurwa cyangwa hagira izindi ngore ko nari mfite izindi nzira zanjye ncamo ndushikiriza musitaneri wa komine Nyamigina muri Ruyigi aho yanshize murahaza nategerezwa gukubitwa gafuni tezwa kwicwa iyo ataza kuba umugira neza isa n'uyu munsi kweri wamunyereka isa no kugura icupa cyo gihe mwibuke neza ko hari umunsi mukuru wo gushikiriza umunyagankuba muri komine Mabayi icese bose abona ari kwiyambaza bose niho bari bari abandi no banyihugika bindabivuga kuko mbabaye kandi ibintu nkomeza kubivuga buri munsi hanyuma mbona na n'umumenyeshamakuru wa BP yahoze akorera BP Rumonge ndayisaba ja ku Ruyigi mu Ruyigi hariya kuri centre okay turavugana bas ariko ahantu ari mfungiye narahavuze hariya hambago no kwamanya ibyo nahaboneye ni ibintu byinshi cyane bikomeye okay ndamanuka bampa imodoka ndamanuka i Bujumbura gitega Bujumbura okay ndongera nza kureba ba babosi banjye ndababwira ko bimeze nsanga nyine nuko byagenze kuba bari mu minsi mikuru ariko uko nari mfashwe ntago byari byoroshye kandi n'uyu munsi ndakondana umugabo bita Iskatri Kaburungu
niba akiriho anyumve ko ibyo yankoreye ntabwo nshobora kubyibagirwa. Okay, ibyo birangiye rero icyaje kumbabaza muri iyi minsi nuko Leta y'u Burundi yibagiwe neza ko hari Abanyarwanda bagiye bayikorera bayifasha mu buryo bwose bushoboka kakanya impunzi z'Abanyarwanda zikaba zigorerwa mu Burundi, kandi dema yihinjiye yo ntacyo muyitwara abo mumenya ni bake. Muherutse gufata impunzi z'Abanyarwanda muzishyikiriza Kagame, iyo Leta ya Kagame muvuga. Simbizi niba muvugana n'u Kagame ngo ababwire ko Red Tabara iri aho ngaho I Kigali ko ikora inama kandi yo kubarimbura. Ndahamya neza ndashidikanya ko byanze bikunze ururindiriye Abanyarwanda mudacanye ku maso ngo mukanure ruzabarya namwe rubadukira. Muribuka udutero twagiye tuba mu Kibitoki za Bukinanya na Hehoze wa wundi yarinde. Muribuka ko umuhisi Peter Nkurunziza yavuze ati turabizi neza ko u Rwanda nirwo rutera u Burundi. N'impunzi bahungiye aka kanya murazifata mukazijyana I Kigali ngo zicwe. Kanya nkaba nibaza ahantu umunyarwanda atirwanyeho ashobora guhungira ntaho. Nkaba nibaza ko umwaka wa 2015 impunzi z'u Burundi za u Rwanda rwasabye abarundi ko bagomba guhunga barahunga baragenda, bamwe muri bo baragarutse basanze barahenze. Nkaba mvuga ko rero mushatse mwafata neza impunzi z'Abanyarwanda zibahungira kuko ejo ntimuzi uko bizaba bimeze. Gusa umugambi mwiza mwaranguye nuko mwafashe ibiro by'umukuru w'igihugu mukabyimurira igitega hariya mwagize neza, naho ibujumbura aho byari ibindi kuko niba mu Buyenzi kurya 16 kwa Jamari kwande hari umunyarwanda afite inzu y'amacumbi yari ishaje kuri byango kuri Bienvenue niko iyo ntoze yitwa hafi imyaka ntabwo nyibuka neza. Abantu bari barimo ntabwo mwari muzi ibyo bakora. Ibyo byose twagiye tubireba tukabitohoza neza tukamenya ngo bimeze gute. Muri make rero birababaje biteye agahinda niba mwarabonye indaro mu Rwanda mu myaka yaheze mukabona indaro muri Tanzania, uyu munsi mukamufata Abanyarwanda mukabashyikiriza urupfu, byaba biteye akababaro kweri. Simbizi muri politiki ngo abamo ibintu byinshi, ariko nimwibuke ko impunzi icyo ibihunga ntabwo kirava mu Rwanda. Ikindi mwibuke ko neza twese turi Abanyafurika, ingorane z'u Rwanda nizo ngorane z'u Burundi ko mwakwigira kose ntibishoboka. Niba impunzi basabye indaro mwibuke ko indaro namwe mwigeze kuyisaba. Mwibuke ko hari abantu bamenye amaraso aho nyine kugira ngo mube muhicaye, hari abantu barabayeho nabi bapfuye nabi kubera kugira ngo ubwo butegetsi bube butsimbatajwe n'uyu munsi. Ariko muri kujyana ndi kubona ko ntiyabereye kweri, ntabwo habereye. Ntabwo rero nshaka kubarambira ubutumwa bwanjye mwabwumvise, kandi hariho abagabo benshi cyane ubutumwa mbugeneye kandi banzi tuziranywe bamenye ko ibintu biri gukorerwa impunzi y'umunyarwanda mu Burundi ntabwo ari byiza. Iriya nyifato si nziza, nimwikebuke mwisubireho, ejo tuzongere turamukanya amahoro. Ndabashimiye, murakoze kuba munteza amatwi, kandi mugire Burundi buzira indyane, mugire Burundi buzira amacakubiri, buzira amoko. Yari umukunzi wanyu n'ubundi kuva kera na kare Mako, naho ubutaha ubwo ndindiriye inyishu yanyu kandi kwere nyituye igitega kugira ngo aho hantu baharabe neza. Murakoze.